Muri iki kiganiro Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko mbere na mbere u Rwanda rwagaragaje ubushake bwo gushaka kubana neza n'ibindi bihugu ndetse no guteza imbere ibiganiro hagati y'impande zombi kandi ko ariyo nzira bigaragara ko izakomeza kunyurwamo. Umubano wacu n'u Burundi na Uganda biracyari magatotsi ni ibintu bigishaka ibyo twakora kugira ngo bifate umurongo abantu babane neza. Ndetse nko ku Burundi nyirango mwagiyemo bikurikirana twagerageje gukora ibyo dushoboye bijyanye n'igihe aho kigeze n'icyo turimo n'ibyakorwa nyirango tube twabana Abarundi ntabwo babyihutiye cyangwa ntabwo babyitabiriye uko ubundi byari bikwiye ariko twebwe twerekanye ubushake ariko muri ubwo bushake tunavuga ko buriya iyo umuntu agushaka ngo mubane neza biri mu nyungu zanyu mwembe. Perezida kandi avuga ko hakeneye ubucuti yise buzima hagati y'ibyo bihugu n'u Rwanda, u Burundi na Uganda aho gushyira amana neza kuko imibanire y'ibihugu myiza atari u Rwanda gusa ruyungukiramo inyungu ziba ziri ku mpande zombi. Bwira Abanyayuganda kubana tubereke ibyo bakora bigamije guhungabanya u Rwanda bigera bityo bigahinduka bati twabikoze ejo hakavuka ibindi bigakomeza nabo ubutumwa ni bumwe turabwira ngo turashaka amahoro namwe turashaka kumvikana namwe dushobora kuba inshuti z'ibitangaza cyangwa dushobora kutaba kuba inshuti gusa zigirirana neza kugira ngo buri wese abone icyo yifuza naho twebwe turi kuri Uganda no ku Burundi akeneye ubucuti buzima. Ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku byaha byaba byarakozwe mu ntambara zo muri Congo, Perezida Kagame avuga ko izo ntambara z'amateka ingaruka zazo n'ibyaha by'intambara byazikozwemo bishyirwa ku Rwanda kandi ababikora baba bashaka guhisha uruhare rwabo muri izo ntambara. Umukuru w'igihugu avuga kandi ko hari abantu baba babiri inyuma batishimira umubano mwiza hagati y'u Rwanda na Congo kugira ngo kuri kutajya hagaragara ku ruhare rwabo. These wars that happened and had history to simplify everything and say Rwanda did this, I think I can easily understand what whoever is involved is really up to. It's like get all this mess. Izi ntambara zabaye kandi zinafite amateka, koroshya buri kimwe cyose no kuvuga ngo u Rwanda rwakoze ibi n'ibi. Nshobora guhita mbyumva mu buryo bworoshye, uburyo ari we wese uba urimo ategura gukora. Ni nko gufata ibibi byose ukabikura ku bandi maze ukabishyira ku Rwanda, kuko bitanga masike nziza cyane ishobora guhisha ibyo bashaka guhisha bijyanye n'uruhare rwabo bwite. Mu by'ukuri njyewe sinumva ukuntu umuntu ari kwigaragambya arwanya ambasade yacu i Kinshasa. Ni iyihe nkuru ko ntayumva ko ambasaderi uri hariya mu kugerageza kunoza umubano hagati y'ibihugu byombi bituranye bivandimwe byakabaye bikorana neza? Bishatse kuvuga ko ubikora aba arwanya uyu mubano? Yego, ibyo bisobanuye ko inyuma y'ibyo hari abantu batishimiye umubano mwiza, kuko uwo mubano ugomba guhoramo amakimbirane no guhangana kugira ngo kuri ku ruhare rwabo kutajya ahagaragara. Hostile, antagonistic between DRC and Rwanda so that the truth never comes out about their own involvement. Perezida Kagame yagaragaje ko hamwe no guhangana n'ingaruka za COVID-19 ku bukungu bw'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba, u Rwanda rukomeza gushora imari mu nzego zitandukanye guteza imbere inganda haba mu Rwanda no mu bindi bihugu by'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba, kongera agaciro umusaruro w'ikomoka mu karere ndetse no guteza imbere imikoranire myiza mu bihugu bigize uwo muryango, hashakishwa ishoramari mu guhangana n'izo ngaruka z'ubukungu zatewe na COVID-19. Ku bibazo by'imibanire y'ibihugu byo mu muryango w'Afurika y'Iburasirazuba, yagaragaje ko azakomeza gutezwa imbere ikoranabuhanga kugira ngo akomeze ibiganiro uko muri ibi bihe bya COVID-19 bigenda gahoro. Bienvenue dans tous, Televiziyo Rwanda i Kigali.